bibirina cumi na kabiri cyabare bahabwa umuriro baratambuka bagera ku murenge barabaha baratambuka bagera ku murindi barabaha twebwe dusigaramo hagati twebwe dusigaramo hagati none se murakeka mwarakoze icyo gituma batabaho umuriro nakarengane natwe tuzikora akarengane ntisi tuzi impamvu iyo mubaje se babwira ngo icyo mubaje nk'umuyobozi ababwira ngo tuzaza tubazababwira ngo muruzaza inzego zose zigera mu mudugudu cyangwa mu kagari turazibaza akatubwira ngo bazawuduha bazawuduha urumva kwambuka ujya hariya gukora biba bitwara umwanya nk'uko gucaginga telefone usibye na nk'umuntu wifitiye mu bisoro cyangwa b-box ariko ubundi ni ukujya cyaruhare kandi urabona harimo urugendo nk'urwa kilometero ebyiri ubwo rero urumva ko yuko kandi kuhagerayo nabwo ukishyura duhora tubaza abameya tukamubaza mbere se mubona iterambere ry'ibindi bitugeraho ariko iyo terambere ibindi bibageraho ni ibihe kimwe rurebye no mu gihugu muri rusange ntabwo umuriro uragenda uhagera ariko izo gahunda twagiye tuzishyira mu byifuzo by'abaturage bigezwa ku bizanwa ku rwego rw'akagari bikagezwa ku rwego rw'umurenge ndetse bigashyirwa muri gahunda y'akarere plan y'akarere tubahaye ikaze kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye turi mu karere ka Kayonza ni mu ntara y'Iburasirazuba umurenge ni uwuhe Kabare akagari ni Karubumba turi kuganira n'abaturage baho batandukanye hari ikibazo batubwiye hano bafite kijyanye n'umuriro ngo amapoto abaca hejuru hari aho hepfo ndi kuyabona ko aca hariya hanyuma bimeze bite mwigize mugira ubushake se mwebwe bwo kugira ngo umuriro uze mu kagari kanyu twarabigize mwabigenje mute tugize gutanga amafaranga miliyoni igice birangije nyuma yaho baravuga ngo amafaranga ni makeya nyuma yaho abaje kuba makeya se byagenze bite baraza barayatwara nyine ba nyine bati mufate amafaranga yanyu amafaranga keka mufugo muguze transfo ya miliyoni zirindwi barebye mu baturage basanga miliyoni zirindwi ntibazibona barazireka babiretse nibwo abandi bahaga mu rukero bariya nahano mu kumurenge wacyo hano hirya twahabonye koperative ifite umuriro rurawufite ko muturanye se guki mudahita mukururira aho rwose nahano kumurenge ariho urahari nibyo ara eh twasimye nibyo banza kubaha nta ubu se mundi murawukeneye turawukeneye cyane kandi none se ntago gutema ibiti byacu ibiye mwatemye by'amavoka ingiye muturazitema kugira ngo tubone umuriro inuzu zacu twazitemye nyine mwazitemeraga iki se kugira ngo nyine insiga zibone abantu zica kuyanuye twetwa tunitirire imbere ntitugezeho nabwo dusanga nabwo ntiwoduhaye nabwo kugeza no ku isaha kuba mudafite umuriro muze dore uranakuze byabagezaho izi ngaruka 2011 hano hatambutse amapoto maze gutambuka hashize igihe nanone baraza baraduhamagara baratubwira bati batambutsa amapoto bamaze kuyatambutsa igihe kigeze 2012 cyabare bahabwa umuriro baratambuka bagera ku murenge barabaha baratambuka bagera ku murindi barabaha twebwe dusigaramo hagati none se murakeka mwarakoze icyo gituma batabaho umuriro nakarengane natwe tuzikora akarengane ntisi tuzi impamvu ibisabwa byose twabagerageje kutubwira ngo dushake amafaranga tuyakotize turayakotiza nk'umudugudu tumaze kuyashyira hamwe twese tugeje muri miliyoni n'igice dutegereje yuko bazaza bagapima hanyuma bigeze baratubwira ngo ubushobozi bwacu niho ngo ubushobozi bafite ngo ntabwo buzagera muri uyu mwaka bahita batubwira ngo amafaranga tuyakure kuri konti twatwashyizeho ngo tuyasubiranye iyo mwumvishe iterambere se muryumva mute ko iterambere igihugu kiri gutera imbere mwebwe muryumva mute ubundi twebwe twumva yuko 2020 babanje kutubwira ko 2021 twese ngo igihugu cyose kizaba gikwiriye umuriro ariko twe twarategereje turabura duhora tubaza abameya tukamubaza mbere se mubona iterambere ry'ibindi bitugeraho ariko iyo terambere ibindi bibageraho ni ibihe nta kintu na kimwe twudusebwa nk'igira inka baduhaye imihanda bagerageza kuyitanga buhoro buhoro ariko twebwe nk'umudugudu wacu ntayo ese ubundi iki kibazo ni icy'umudugudu cyangwa ni icy'akagari
Ikibazo ni cy'umudugudu. Ni cy'umudugudu? Na kagare. Ni umudugudu umwe. Ni umudugudu uyu nguyu. Umwe uyu nguyu. Ariko se n'ubuze kibazo nawo. Kuko ibindi bibazo se mufite muri uyu mudugudu ni ibihe? Ikibazo barasimbutse nyine. Barasimbutse? Barasimbutse badushijeho umuriro abandi baracana. Iyo mubaje se babwira ngo icyo mubaje nk'umuyobozi ababwira ngo tuzaza tubazababwira ngo muruzaza inzego zose zigera mu mudugudu cyangwa mu kagari turazibaza akatubwira ngo bazawuduha bazawuduha umwaka ukaza undi ugatabuka undi ugatabuka igihe kingana iki mubisaba guhera bahaye bahaye cyarubare bagaha ku murinde bagaha n'abandi bose duhora tubibaza tukaburi murabona bifite singaruka mu iterambere ryanyu ni ikibazo tagifite rwose abagore nimutubwire bifite ingaruka Bifite ingaruka. Izihe? Kubera yuko tudacanirwa. Mudacanirwa? Umunamu murashaka kugira ngo mwe. Nta n'uko se bazanira. Tuba hano hagaragara. Za mobisoro hano hari nagembo n'hari dutara. Reka da, uyu ngo n'umukire yariguriye. Yariguriye? Yariguriye. Nabura nawe bimugoye. Bimugoye. Yabuze uko abigenza. Urabona abandi bafite insyo. Abandi bafite za firigo. Insyo ni iki umuntu w'ikigarara bibirwa n'iki? Ni byuma bya byuma bisya. Insyo ni za zindi z'abana za zimwe za kera. Abandi bafite uburyo bashobora kugera gute abundi bashobora kogosha nko mu mudugudu wabo. Bakogosha abandi bafite uburyo bakora mbese bigendanye n'umuriro ibyo ari byo byose ariko twebwe twaheze mu kangara umuriro ni mubona muzawumaze iki tuziteza imbere nawe uzawukoresha iki hari uburyo ufite abana bakigira ku matara hari ukuntu niri gucuruza birakorohera uracuruza wowe ndagerageza ariko byatugeza kuri byinshi yabageza kuri bingi. Ubundi hano muhinga iki mwezi iki? Hano duhinga ibishyimbo, duhinga ibigori. Umwejeje iki? Twejeje ibigori, twejeje n'ibishyimbo. Hanyuma icyifuzo cyanyu ni ikihe? Murifuza ko byagenda bite? Turifuza ko twabona umuriro natwe tukagira iterambere nk'abandi. Urumva muzawukoresha iki nimubona? Byose. Umuriro muzawukoresha iki? Ni ukuvuga ngo umuriro uramutse ubonetse. Urabona nka kogosha kogosha ikijyanye na saro wabona saro ugashinga saro ubushobozi ukagabanuka urabona ko hano hantu hari urubyiruko rwinshi ariko kubera ko ibikorwa remezo bijyanye n'iryo terambere ry'umuriro biri cyarubare bikaba ku murenge urumva kwambuka ujya hariya gukora biba bitwara umwanya nk'uko gucaginga telefone usibye na nk'umuntu wifitiye mobisoro cyangwa b-box ariko ubundi ni ukujya cyarubare kandi urabona harimo urugendo nk'urwa kilometero ebyiri ubwo rero urumva ko yuko kandi kuhagerayo nabwo ukishyura ariko umuriro wahageze ukaba ufite mu rugo iwawe wacana ukareba neza abana bakiga neza ndetse n'ibindi bikorwa ubucuruzi bugakomeza no kwiyongera ndetse n'umuntu uturutse kure akaba yahagura ikibanza avuga ati koko ahantu hari ibikorwa remezo reka tubashimire cyane kandi mwakoze kuba mwaduhaye umwanya wanyu reka tuze kubibaza inzego zibishinzwe turebe ko hari icyo zabikoraho nk'uko rero muri kubibona abaturage bo muri uyu murenge bafite ikibazo akagari ndashaka umudugudu nyirizina Kibuye umudugudu wa Kibuye bafite ikibazo cyo kuba badafite umuriro kandi inshinga z'amashanyarazi turi kuzibona zibaca hejuru baravuga ko bari bagotewemo hagati badahabwa umuriro ubwo rero inzego zibishinzwe ngira ngo zagira icyo zibikora kugira ngo nabo bave mu bwigunge kandi batubwiye ibibazo byinshi bahura nabyo kuba batabona umuriro w'amashanyarazi ngo babashe kwiteza imbere babashe kugira ibyo bakora abana ngo ntibiga neza mbese muri makeya namwe murabizi abantu badafite umuriro ibibazo bahura nabyo ni byiza ko rero u Rwanda rwatera imbere nta muntu n'umwe usigaye inyuma kugira ngo buri wese aryoherwe n'iryo terambere mukomeze mukuri iki biganiro tubagezaho rero turakunda cyane bye bye giti akagari kawe uyoboye kose gafite umuriro akagari kose nyoboye ntabwo gafite umuriro ahitari bimeze bite hari ibibazo byaho abaturage twagane baratubwira bati twekwa amashanyarazi insinga zitunyura hejuru y'amazu ariko ari yaba ari hirya no hino turagozwe nta muriro dufite nk'uko mwe mubimbajije akagari nyoboye karubumba ntago hose hari umuriro kimwe rurebye no mu gihugu muri rusange ntago umuriro uragenda uhagera ariko izo gahunda twagiye tuzishyira mu byifuzo by'abaturage bigezwa ku bizanwa ku rwego rw'akagari bikagezwa ku rwego rw'umurenge ndetse bigashyirwa muri gahunda y'akarere plani y'akarere ubwo rero bazategereza kandi
nabandi bagenda hari nabafatanyabikorwa bagenda batanga cyangwa bafasha abaturage kubagezaho umuriro ukomoka ku mirasire.